Aimable, imyitozo ya mbere wambaye imyenda y'ubururu n'umweru, uri mu gito. Imyitozo ya mbere ni ibyishimo kuri njyewe kuba nambaye ubururu, nkaba narakoze imyitozo nishimiye cyane. Uburyo wafashe umwanzuro wo kuza muri ekipe ya Rayon muri Kiyovu Sport. Transfer yanjye ukuntu imeze, Rayon Sport ni ikipe nkuru, so muri Kiyovu Sport nayisigaje umwaka gusa, barandiriza bampa release letter. So bamaze kumpa release letter, kuko Rayon Sport ni ikipe nkuru, nagomba kwerekezamo kandi mfite intego z'uko nzasoza kuri nakina muri Rayon Sport. Ni iki cyatumye ubona Kiyovu gusoza hakiri mu mwaka? Ntacyo sinavuga ngo byagenze gutya na gutya, gusa nuko njye numvikanye na perezida mu release letter, agombaga kwita mba free player. Uwo mwanzuro wawufashe ubonye uko Kiyovu iri kwitwara, izamura abana, itandukana n'abandi bakinnyi mwari mumaze gukomanga ku gikombe murushwa ibitego, byaba uko Kiyovu yari imeze, uko yari kugenda ihinduka, byaba byarakuremyemo ikintu cyo kwapproachinga perezida ukamusaba ko nawe wasesa? Ibyo bintu bivuze nibyo biri mu bintu byatumye mfata umwanzuro, kubera ko hari abakinnyi twari twakoranye. Mu by'ukuri nuko twabuze amahirwe yo kujyana igikombe cya shampiyona, ariko nabonye bavamo, mbona bo bari kugura, so mbona ko intego zitandukanye n'izanjye. Niyo mpamvu nabonye Rayon Sport, mbona ibyo iri gukora, numva ko ari ikipe nakwerekezamo kugira ngo igeze ku ntego zanjye. Bisa nkaho mu myaka 4, 5 ishize aho gukina ari umwaka umwe muri club APR, Ikipe nta kindi mu Rwanda, kubera ko career yanjye nyibarira gukina mu mahanga, kubera ko nabo bateye imbere, yaba urwego rw'umupira cyangwa urwego rw'amafaranga. Niyo mpamvu ngerageza gusinya umwaka umwe muri buri kipe ngiyemo, kugira ngo ndebe ko nazamura urwego, nkaba nabona opportunity yo kuba najya hanze. Usanze Rwatubyaye, usanze mu itsinda ririmo abakinnyi wenda gukina bari gukomanga, ariko nawe wenda reba ni muri duhe uko ubona défense y'ikipe ya Rayon Sport muri rusange. Abakinnyi beza ni abakinnyi beza, ni abakinnyi nsanzwe muri Rayon Sport, bari bamaze igihe bakinana, ariko nk'uko nje muri Rayon Sport nje gukina, nta kindi kinzanye, ntabwo nje kujya hanze, ariko ako ni akazi k'umutoza. Njye akazi kanjye ni ugukora imyitozo nkayikora neza, umutoza agahitamo. Yes, sir.